mukobwa nje niko mufata kubera ko ariko mu buzima bwa buri munsi niko tubanye ikindi ige nta nje nago ndu mu lesbian icyo ni cyambere ige numuge mufata azage ige nje mufata nk'umukobwa w'inshuti yanjye kubera iki kuko yahindutse se bro wanze kuba umuhungu Igihe twatirimo cyo kubeshya cyararangiye ariko twibeshya inshutiza. Guys muri inshuti zacu. Kubera iki twababeshya? Gende umuhungu man. Ndetse se gihungu man. Ariko bimpuka kugira ngo azabyumve azanyumve utasabishaka azabireke. Reka mbabwire. Hagashe ko afite ikibazo mu mutwe. Baze gutwara indera. Oya mbabwize ukuri. Baze gutwara indera. Uzi se mpamvu umva ko ngo. Nukuri bafite ikibazo. Twamase. Nge subiyo. Namuri fata gutyo. Nuko ngize. Nundi musi ntuzongere. Nawe ntuzongere guciringa nanjye. Fite sheri? Fite sheri? Ufite sheri? None? Reka. Uyu mwoga anza muri sukari buri gihe. Liza ngo ufite ikibazo cyo mu mutwe. Arakubwiye ngo bazakujyana kwa muganga. Bazamutwara kwa muganga. Afite ikibazo. Nukuri ku Imana. Afite ikibazo. Sa. Ni tapi. Ngo ukatire tapi. Nago hano turi mu isa. Isango ry'abasazi baturiyemo nk'uko nawe uturiyemo. Ubuse 300 uracyaye harya ariko mwahe. 300 uzi nari yanga. 300 uracyaye harya y'umusatsi wogoshe. Ukaburye. Mani uburyo aba. Oya seka. Wirakara gutyo yige. Uburyo abakunzi bacu. Sandri. Winjombize nk'uko Sandri. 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 Uburyo abakunzi bacu bamfata. Ndikuri umuntu wihangana icara wirakara. Sandri. Simbikunda. Yaramfashije kandi ndabimushimira n'izina. Wicha mu ijambo. Wicha mu ijambo. Wicha mu ijambo. Ariko gute ntaguca mu ijambo. Ige wajye ubwiza ukuri abantu badukunda. Liza. Reka Liza. Reka tujye dushyira ukuri imbere y'abakunzi bacu. Gasaro TV. Ige. Undi Liza. Reka negere yige. Banze mbegere neze. Ubusirane nta gukora surprise. Ese undi muturumbuye. Ndumbuye saranzanye. None. Ariko twahere turi kumwe ubuni bwa nzanye. Ngari uri kumwe. Sure. Ariko nukabishye. Ige. Aya no kamubeshere. Uri kumvuna mba ibiro bya ntago nabisobora. Mbabura none reka nkwicareho. Yego ko mwami kazaruza rage kumburiza isoko. Uyu mukobwa wanje kunkikira oba hani munyanya. Nga. Murashe batubwire nibindi. Basirekane icare gusa. Ajya si wawe se. Kumvuna man. Kumvuna. Ajya si wawe reka mbafashe mikoro munyanya. Oya ari kumvuna ari kumvuna ari kumvuna. Shana mu rugo twari kumwe kuvana kare. Rahira. Numushuti wanje yige. Kandi yari kutubwira ngo nta guheruka ngo biramushanga ibiki n'iki umva rizo uri kumvuna wakuzanira intebe wicare mwa hanyuma rero uyu munsi nkaba mpujije abantu ndabizi neza ko abantu benshi baraga bambaza ngo barebe uko bazaba bamezanye mu kiganiro ariko ngo bari bari kumwe gusaba amakuru njye nayo nzira nubwo nari mbizi ko yigera mbare none simwicayeho yige murishyize akaboko basi ige mbabara rwose ngo ushyire akaboko nta kibazo yabyemeye akaboko se ubu nkwicayeho yige ubu ndakuremereye ubyo akiriye gutegurana Liza nyuma y'igihe kirekire cyakora cyumva nawe rero ujye nkora udushya kubuzanye iyi marine y'umukobwa Marine yanjye bu. Maho shenge sabgeyo. Ariko tugwaretse tugasomana ko ari. No. Umukristo nkanje. Ko nubura kiyobiranya yige. Mana yanjye. Igubo. Ige nyibwirira rata. Ha. Nyibwirira famya wisazi. Uraza kuza kunshaka kuntwikira turi mu rugo ndakwemeza. Ariko ziko burya babivuze ari ukuri. Yavuze ibiki? Aha. Ngeso bwiyo. Ige nyibwirira ubyakire gutegura narize mege kirekire. Ya, ntacyo bintwaye ariko mbabarira ntankotoza. Ako mana. Yo, nago ngukotoza bo nukuri nukuri nibyo twagiranye mu rugo ndabibika nk'ibanga. Nakabyeri twasangiye n'agafege twasangiye ndabigira ibanga. Nukuri nago ari black. Niza byakire gute imege. Ah, uburyo twacilinze home. Ndabigira ibanga. Ngo nyibwirira byakire gute mbere yuko
dutagiye ikiganiro igere umuntu mwaho byankwepye ariko namuguye gitumo nkuko namwe mugwa abandi gitumo byankwepye ye yaragukwepye kubwira kajehe ah ya umuntu yampamagaye gusiyo menya kari wowe nari kukwereka ngawo wari kugereka se igere uzi vibes twari twifitiye uzi uzi kuntu twiciringiraga Ige mani n'umuntu mwiza wo kuganiriza abantu. Ubwo rero kuba Ige se bisigaye bukundana. No way. Ako Ige ngewe. Uburyo mufata n'uburyo ushaka kumumpa biratandukanye. Hari uburyo wamumpamo simwakire. Yego. Kubera ko turi inshuti. Ige ndabeshya. Turi inshuti ndabeshya. Turi inshuti bisanzwe ariko. Nawe ni inshuti bisanzwe. Yego. Ndabyemera ko turi inshuti bisanzwe nawe urabyemera ntacyo bintumware ya impamvu ndi inshuti bisanzwe na Ige Ige n'umukobwa nge niko mufata kubera ko ariko mu buzima bwa buri munsi niko tubanye ikindi Ige nta nge ntago ndu mu lesbian icyo ni cyambere Ige n'umuge mufata azage na Kanguye microphone ubivuge. Ndavuze ngo witukundi mwana. Ni tukundi mwana. Umva nkubwire. Hanyuma se utekereza ko wowe Sandrine uhamagara Ige tutari kumwe. Ige nge mufata nk'umukobwa w'inshuti yanjye. Kubera iki? Kuko yahindutse se. Bro wanze kuba umuhungu. Igihe twarimo cyo kubeshya cyararangiye ariko twibeshya inshuti za. Guys muri inshuti zacu. Kubera iki twababeshya? Nge ndumuhungu man. Mani kubera iki twabeshye inshuti za kubera iki buri umva ngiye kuri ari uriya mugore wakubeshye ari undi muri wese sexy umukobwa afite sexy gihungu mani none se niba waravuye mu butinganyi ukaba warabiretse Ige ko twahoze duciringa mu rugo nge nababwiye ko ntazongera kubabe mwe kubabeshya ariko akankubaze Ige ko twahoze duciringa mu rugo bakaguhamagara ukambwira ngo ugiye kureba umugabo wawe ngutuye ku gisozi ndavuga ati naribi mana usukuntu navuze ati naribi agiye kureba umugabo we wenda wo ku gisozi ko ngiye ibyo ngiye narimbi umugabo ku gisozi birangiye Ige nyiri nkwa birangije Ige arambira ngo agiye kureba umugabo we ku gisozi ego da nyine yasangwepa Nanjye maze kubona nimero ya muhamagaye. Muzi tuba turi kumwe ubundi. Sandrine nimero yawe nyizi mu mutwe umuntu wese abyumve mwabantu mwe muri inshuti zanjye sinzongera kubabeshya. Ariko uyu mvuga kugira ngo azashyire mu giti. Uzashaka azanyumve utazabishaka azabireke reka mbabwire. Nimero ya Sandrine nyizi mu mutwe mani buse ni nyivuga. Oyita gusa reka mvuge imibare yitanya n'imibare yihera. Safari kiki. Nakamvuga imibare iyitangira n'imibare yera kujya amenya ko ni 078 nge Sandrine wa muhamagaye ndebiyo nimero imuhamagaye sinabyita urumva amaze kuvuga ngo agiye kugisasi kure umugabo we nyuma yagira gate nyine yambeshyaga nicyo gituma nange namutunguye ego se mama we ari byo uzanatungura naso Ee na papa nzamutungura na mama nzamutungura nashaka kubeshya abakunzi banje. Bakunzi banje umuntu wese uzashaka kubeshya. Kibazo ufite uko kwatujya jomba. Nzamutungura mwemeze. Uko kwatujomba najya ngo ninuze ninjo. Umuntu wese uzashaka kubeshya abakunzi banje nzamutungura mwemeze mbere kukuri. Mujye muhora muntegeje kuri nzajya nkubereke. Igiye nabe. Ukuse kuri man. Igiye nabeshye kirahagije uyu no mwanya ngomba he. Ukuri. Ego se ma ujugo tanga ariko tutari kumwe nago nishimye ndababaye kubwa impamvu namwe muzi yuko nahishije umwana wanjye ubari kwa muganga ariko ankorera amatsa buri gihe ahubwo ashobora kufite ikibazo mu mutwe baze gutwara indera oya mbabwiza ukuri baze gutwara indera uzi se impamvu umva ko ngukuri ufite ikibazo impamvu umva ko mfite ikibazo ngize ukuri abakunzi ba ngo sabe kamerama uzambara utwara uyu mukobwa umutwara indera kuko nabafite ikibazo Ige umwanya twamaze gutyo. Nuko ngize. N'umwanya twamaze gutyo. Ntuzongere. Nawe ntuzongere guciringa nanjye. Fite sheri? Fite sheri? Ufite sheri? None? Wa mutipe twara ki warugiye kureba ku gisozi. Gaho munyumvire. Ngo raki wa hehe. Wo ku gisozi. Si wambwese kujya kureba ikijama kitwa raki? Raki se ni Sandrine.
Nese si nkuguye gituma nyine. Gituma se kihe? Nyine kubera uburyo twaganira. Yige, yige na rukumberiza. Reka nkubwire Sandrise. Reka. Uyu mwoga anza muri sukari buri gihe. Liza ngufite ikibazo cyo mu mutwe. Arakubwiye ngo bazakujyana kwa muganga. Bazamutwara kwa muganga. Afite ikibazo. Nukuri ku Imana. Afite ikibazo. Nukuri. Ni kibazo nago. Ikibazo. Nago asenga ngo navuge indimi. Ziterekeranye n'agakiza. Nge subwiye we. Izo ni indimi z'imyuka mibi n'izimeze nka zazi ngo se ni mwewe. Ntananyigiye kwananiza koro. Undi mutaniye n'abavuze ngo ni mwewe. No kunyegera. Ngo ni mwewe we. Metero ko dashyizemo metero. Ariko se meruka mwarashwanye. Mete ki? Umva Liza. Mete? Metero. Nge se ndi kukudodera. Badoda se mwenda gusa. Ni tapi. Ngo ukatire tapi. Nago hano turi mu isoko. Isoko ry'abasazi baturiyemo nk'uko nawe uturiyemo. Wagereka ariko kubeshya yiga. Urige ko mbona mutangiye kurakara. Gusa bu wagize igisatsi cyiza. Nge sabwiye we w'inkora. Ni ukuri igisatsi wateretse cyangwa. Baramwengura roga. Ndaroga. Baramwengura roga. Ndaroga. Bikoze mutwe bahungu ngo twara umusatsi. Are we. Nge sabwiye nkora ho. Ubusa wakwasemo. Ubu wakozemo waci ubuso wakozemo wogosha umusatsi upima ibiro birindwi ko atakuroga ubu ninge ufite umwanya wo kukuroga ubuse 300 uracyaye harya ariko mwahe 300 uracyaye harya umusatsi wogoshe mana usko ntari nziko ahubwo waranabunyo usko ntari nziko yige usko ntari nziko yige n'imyaka afite nkurikije uburyo sinakekaga ko yige ari umuntu baha 300 bakamwogosha imisatsi ateretse hafi imyaka 2 sinabikekaga gusa harimo abantu bafite ikintu bita revolution impinduramatwara. Yego se mama nk'abari. Umuntu ubundi wakogosha uwo musatsi. Uriya mudamu ubundi afite power. Arakurura ubundi. Icyana gusetsa. Uriya musatsi numvaga nshaka kogosha. Ukora nzi ko tugiye kujya muri nuze muri lockdown. Utazabona iki amafaranga. Utazabona ikigabo kikubwira ngo nsanga ahantu hose hari hafi. Uzabone moto. Na moto yatambukaga ngomba kujya gukizwa nkagabanya ibyaha. Nta gukizwa ukagabanya ibyaha ahubwo wabonye nta kigabo kizakubwira ngo nsanga muri hoteli ngo amafaranga. Ubona utazabona amafaranga yo kwisikisha no kwisokoresha. Ikindi kandi burya. Mureze se rifite abavandimwe nakoreshaga amafaranga. Ariko mvuye mu bagabo. Njye muzi ikintu kiba kiri kumbabaza. Ahubwo gabanya rubanka. Ni ukuntu yige abadashaka kubwiza ukuri abakunzi bacu kandi aribo bakunzi bacu kurusha. Mani uburyo mumfata. Mani ndanahubuka burya. Mani uburyo aba. Uburyo abakunzi bacu. Sandri. Uburyo abakunzi bacu bamfata. Ndikubona umuntu wihangana icara wirakara. Sandrine. Simbikunda. Sandri. Sandri, uburyo abakunzi bacu badufata abihagazeho. Sandri, ugiye kongera kurakaranya. Uyu munsi nzi ko muri bwiyu. Ntabwo twongeye kurakaranya ko nta nubwo twigeze dutandukana kuva mu rugo twari kumwe. Wamuhamagaye turi kumwe arambeshya ngo ajye kureba ikigaba ku gisozi. Aragenda ndamupoa. Ariko mpita mbona nimero yawe nyitekerezaho. Ndabikunze bibaye n'ahangaha i Remera. Umva nkubwire bro. Sandri. Bro, I'm sister, man. You sister. Let me tell you something. Uzi ikintu kibaye namwe mukurikiye agasaro TV. Mumenye igituma mba ndakariye yige n'ikintu kiba kimbabaza. Nuko n'ababeshya rimwe inshuti zacu za hafi. Uburyo mumba hafi urukundo munyereka n'uburyo igashaka kumbeshya. Ababeshya nibyo mba ntakeneye. Umva impamvu barakaye nuko ari ubwa kabiri muvuyemo ige twari kumwe twasangiraga wavuye mu rugo mbeshya kujya kureba ikigabo kubera ko mbizi ko ukiri umutinganyi wenda abandi batabizi umva nkubwire burya umbwire iki umbwire n'undi munsi n'ikindi umbwire iki ntabwo ibyo bintu bigenderamo yakata akibigenderamo yabivuze akibigenderamo se yabiretse ryari se nabireka
utabireka subesha bundo ujya kureba Rodrigue ujya kureba Rodrigue muri hotel iriremera ntavuga izina savuzera ki bwa mbere ejo bundo turi kumwuka ajya kureba Rodrigue ige wari wankoreye igikorwa kiza cyo kuza kundi yari yankoreye igikorwa kiza cyo kuza kundeba kwa muganga buryo umuntu gutungura akakugeraho ni igitangaza kiba gikomeye ganza ni isombe anzani igitoki reka mpagara aho baho urikumva mbeshya gute uyu ngwe yansanze hehe yansanze aho cyangwa nzi wacu None se kwa muganga nabo anza ni sombe n'igitoki. Gitogosheje. Ariko yege n'umwana mwiza. Niba umwana mwiza ahubwo ngikintu kimbaza nuko n'abarimo arabeshya inshuti zacu. Aba bantu nibo batwita nibo badukunda. Niba urwaye akakugemurira yakoze nabi. Nyine yangiriye neza. Ariko nje gituma nshaka kuvuga ibyo bintu. Uvuye kuri Raki. Nuko yavuze. Uyu munsi wangiye kureba Raki. Uyu munsi wangiye kureba Rodrigue. Urumva? Waje kureba kwa muganga ugiye kureba Rodrigue muri hoteli. Waje igikondo. Unzani isombe n'igitoki gitogosheje isombe iryoshye kubi ige. Uri umwana mwiza ariko nitukabeshya abantu nibo mani batwitaho. Nibo badukurikira mu mutima. Reka nkubwire sibyo. Kuba bakwitaho nange bakabanyiba banyitaho. Nago bivuze yuko ko najya kubishyira ku karubanda. Umfasha amfasha ku giti cyanjye. Uko abishaka bikeneye. Nago njya kumubwira ati mushyizemo uruhere ko mwagati mfasha. Ige. Uwamfashije yaramfashije kandi ndabimushimira n'izina. Nyine ndiye nanu. Uca mu ijambo. Wica ariko gute nta guca mu ijambo. Ige wajye ubwiza ukuri abantu badukunda. Liza. Reka Liza. Reka tujye dushyira ukuri imbere y'abakunzi bacu. Ngwangira gute? Ngwangira gute? Reka kunyigiza. Oyicare hano. Buretse gaza. Liza genza amaki muri inshuti. Ariko ihangane iga vuga ya gusabisha. Reka tujye tubwiza ukuri abantu badukurikira nibo badukunda. Ngana avuge. Abakunzi be. Ige babeshye. Babeshye shu. Numvise ufite umunwa muremure ko. Bo babe. None nacecetse mba rubambeshye. Bantu banje mumenye ko arimo kubabeshya. Ivugire rata. Wigendera kubyariza riza shaka no kuba ari kugusaza ivugire. Riza nakubwiye ngo riza nutamutwara indera mujye kumuvuga. Iki? Oya garuka hano. Wati? Oya. Umgengi wati? Mana uri umukobwa urenze uwo ndiwe reka njye nkubwire. Ntabwo ndi umukobwa. Riza oya. Dekura? Oya. Oya Liza. Liza. Ngwinde? Indera nukajye wiruka ubeshya abakunzi bawe, abakunzi banjye, abakunzi ba YouTube channel yariyo yose. Liza ngwinde. Icara aho ngaho. Icara. Mbabarira. Icara. Niba turi mu kiganiro ntago ari umwanya wo kurwana. Nese ngo warwa. Ntago bivuze ko yabe. Nari gukoraho. Nayigize ngo ugiye gukoraho. Nari gukoraho nukajye wiruka ubeshya abantu. Ubeshya abantu kubera iki? Ariko se Liza, ubundi yige kubera iki? Buri munsi. Kubera iki buri munsi ajya beshya abantu toka? Mwihorera ariko. Genda. Ubeshya abantu kubera. Arabeshya se kuki uri kumushinja kubeshya? Nese kuki akana ubutinganyi kandi aburimo? Nibuze umutima. Nimba bumutunze kuki abuhakana? Nkubwire Liza. Ehe. Reka nkubwire. Nimba uzi ko abugutunze. Nimba ari amafoto. Nimba ari amafoto amfoto ndimo. Uri kumva? Njye narabisezeye kubeshya inshuti zanjye ndabihakana. Urumva? Uyu munsi ni inshuti yanyu sinzababeshya. Wajya ubabwiza ukuri. Babe nababwiza ukuri se ko nabivuyemo. Uza kundeba kwa muganga nubwo umwana wanjye arwaye. Nakugeze kwa muganga kuko byatuma njye ntabwiza ukuri abakunzi banjye. Man. Ariko ubundi Sandra uyu muntu mamutwaye indera bikagira nzima. Indera. Ariko ntufite ikibazo bara mu mutwe. Hanyuma se ujya kureba Rodrigue uzi ko ari umugabo mugenzi wawe wari ugiye kumureba. Ariko Rodrigue ni kumushyingira. Wari ugiye kumureba iki? Mujye mumbabarire. Sandra mugabanye. Yige yagusabye ikintu sibyo yagusabye ikintu mbabarira wimuserereza ko nagomba se kumutesa abantu rero witongana none ubwo nyine yige yakubwiye ka kubwiza ukuri inshuti zanjye n'inshuti z'agasarutiza ariko babwiza ukuri kuhe nkababwiza ukuri nkabwiza ukuri we yavuze ko yabivuyemo kandi twese tuzi ko yige ntago ari umuganga kunsura n'umwana wanjye singaho ibyo bintu bivuga iki ntacyo nabivuga kuko arimo arambeshyera ari kukubeshyera ari kumbeshyera Beshe nani soni mufite ige n'umutinganyi kuva ryaje kundeba kwa muganga none bishingiye mu kiza kuki uvuga ko yigara umugisha shingira kuki iki ntashingiraho si ibiganiro tujyana byo nago mbyumva ufite amafoto
ifoto rega si gihamya ubundi gihamya ufite video se gihamya ni umutima wawe nubwo bwose umutima ushyira hanze ukanashyiramo imbere ngesobwiyo yesu ekomara jisige ge umuge wari umuge nuri amugore w'ukashi paka kanyu kibere ego burozi we zabaye inshuti zawe utari umuge ukiri umuge urabona kuzira za amerika cyo hanze akaza kureba yige urabona yaza gutumwanya ku muntu muri amerika ngiye nkwihorera we yavuye muri amerika abaza kumureba abahe wa mugore wavuze ngavuye ngo muri jaspora wari wambaye igitenge cya London karanganjije musazi uram ubundi cya gitenge bakita karanganjije Maria ndigabye musazi musazi ni izina rya none se nushobora kuba uri bo muri diaspora ukazambaye nk'abanyarwanda cyangwa ibintu bya kinyarwanda kwambara nk'abanyarwanda ariko aba diaspora ntago burya ari inzanga ku buryo nubwo aba ari hanze baba bafite rivage zaho urumva bakaba bafite ibikore imyambarire yo mu Rwanda bareba kuri social media urumva uko badukurikirana niko bakurikirana imyenda igezweho urumva utazagira ngo hari umudiaspora ukere uyobewe ko habaho speriwaxi nuwuhe ese kuki urumva wamugeho cyane na mama nuko yavuze ngo ja sport ndose kuzise sabe ntago urashaka kuzise ubundi se burakaraga coupe yarasokoshe Nase tuvuze yuko n'abantu bo hanze bagira coupe kuba bagira coupe sitekereza ko bazisokozwa kuri ya nk'abasokoje zibuzwa niki nk'abasokoje zibuzwa niki zibuzwa niki hasoni coupe isokoje nabi kuri ya se yakuwe umudiaspora yakuye bitewe no kuntu umuntu abe yumva ya wemerera abanyarwanda n'abemere se gute n'abadiaspora n'abantu bari imande z'ikarango ndishire mu muntu uze mwishuka nzi ikarari twika afazari kirimo wapfuye kuko nturabyara kandi zana wose urizo tize ko tuzabyara ko nyiri mutoya Gasaro TV